Reka uyu munsi turebe insigamigani ivuga ngo "Umutima muhanano ntiwuzura igituza." Uyu mugani bawuca iyo babonye umudabagizi w'umupfumu ubisi akubwa n'ingaruka z'ibyo yananiyemo gihana, nibwo bavuga bati "Umutima muhanano ntiwuzura igituza." Nimurekere iyo wakomotse kuri Rugiramahe rwa Rujugira ahagana mu mwaka w'1700. Rugiramahe uwo bamwe bamwita Rwamahe cyangwa se Mahe. Ushobora kwibaza uti "Byagenze bite?" Reka dutangire. Gusa mbere y'uko dutangira, wowe udukurikiye, banza ukore share, subscribe, like ndetse na comment. Ngendi Esther niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Cyilima Rujugira yari afite abana benshi, rubanda bise ijana rizira umusago, abatuhurana bahana inka n'ingabo. Abo bana be barakundanaga cyane, nicyo cyatumye rubanda babita abatangana. Ubwo bari bafite mukuru wabo Rugiramahe. Bukeye Rujugira aramwubakira, amugira umutware wa Mvejuru na Nyaruguru n'Ubusanza bw'epfo n'Ubufundu. Amaze kumugabira izo ntara uko ari enye, amushyingira umukobwa wo muri Nyaruguru witwa Nyiramucyo, atahirira kwa se. Nuko igihe kirashyira kiragera, Rujugira amugabira inka zitwa Uburirima. Ubwo bwarambye kugera kuri Sebagangari n'umuhungu we Sendashonga mu bihe bya vuba, 1940. Bukeye Rugiramahe asezera kuri se, ajya mu ngabo ze. Agezeyo aba umudabagizi utagira urugero, akubitiyeho no kuba umupfumu ubisi. Agumya gukangisha ko ari umwana w'umwami, ntiyibuka ko ubwana bw'ibwami bwimukiye ubutware, dore ko umwana w'ibwami iyo yagabanaga ubutware atakangishaga ko ari umwana w'ibwami, yatangaga imirimo y'ibwami nk'abandi batware bose. Ariko we ararenga, ariyibagirwa. Inkike, amakoro n'indi mirimo abatware batanga ibwami biribagirana. Rugiramahe agakeka ko ubwo ari umwana w'ibwami ntacyo bizamutwara. Ariko baciye iminsi, abaka inkuke bamaze kubura iza Rugiramahe, bahera ko bamurega ko yazimanye. Abubakisha ibwami nabo bamurega ko inkike ye yasambutse. Abakira ibicuba nabo bamurega ko yabyimanye kandi afite inka yagabanye zagemuraga ibwami. Ibirego bigeze kuri se Rujugira biramurakaza. Abatangana bene Rujugira bamaze kumva ko Cyilima arakariye mukuru wabo, barababara cyane. Sharangabo na Ndabarasa na Gihana barikora, basanga Rugiramahe mu Busanza ahitwa Imara, niho Rugiramahe yari atuye. Bagezeho barara inkera. Mu gitondo bavuye mu nkera, barumuna be bamujyana ukwe, baramubaza bati "Icyatumye udatanga imirimo y'ibwami ni iki kandi waragabanye ibihugu bine?" Bati "Mbese ntuzi ko utakiri umwana w'ibwami, ahubwo uri umutware nk'abandi bose? Ni iki rwose gituma udatanga amakoro y'ibwami, ntiwibuke n'inkike, ugakubitiraho no kwimana ibicuba n'inkuke?" Bwa budabagizi bwe buvanze n'ubupfu bituma atasubiza ibyo bamubajije, ahubwo arasubiza ati "Nimundeke bashahu, dore niburiye n'umukobwa dusambana." Barumuna be babyumvise batyo bibatera uburakari bwinshi, barahaguruka baritahira. Arabakurikira, arabahamagara, barahagarara. Ababajije icyatumye bamurakarira, baramwihorera. Bamaze gushira uburakari, bongera kumubaza bati "Ni iki gituma twakubajije amagambo akomeye ukatubwira amanjwe? Mbese uko bakutubwiye ko wigize umudabagizi niko bimeze koko?" Ariyumvira ati "Nihagire umpamagarira umuntu anzanira umuheto wanjye njye kwirasira inyoni." Gihana arahaguruka, amukubita urushyi, barumuna be bandi barumirwa. Niko kujya kumuregera umugore we Nyiramucyo, nawe agize ngo aramubaza undi, ariririmbira, ntiyagira icyo amusubiza. Barumuna be bakurayo amaso, barara aho. Bukeye barataha, ariko bataha bamurakariye. Baragenda, bageze mu bandi batangana, babatekereza uko mukuru wabo yabaye, barumirwa. Ubwo ibwami bagumya kumva ibirego by'uko yimanye imirimo y'ibwami, nabo bakomeza kumurakarira, bituma barumuna be bagenda ari benshi kumubaza aho ubwo budabagizi yabuvanye. Bagezeyo bamutumira bakiri ku irembo, araza, bararamukanya, abatumira inzoga, barayanga, bati "Nta nzoga. cyatuzanye, twazanywe no kukubaza ukuntu wigize." Rugiramaha abonye ko bamurakariye noneho agira ubwoba, arababwira ati: "Sinzongera kubura imirimo y'ibwami." Nuko atangira kwaka amakoro menshi n'inkuke, akoresha n'abajya kubaka inkike ibwami. Ibyo yabikoresheje barumuna be bagihari. Bamaze gutirimuka, amakoro araza n'inka z'inkuke, bigeze iwe biramuryoha, ntiyirirwa abyohereza ibwami. Abarezi babibonye bongera kujya kumusesereza kuri se Rujugira, ararakara aramunyaga, ibyo abigabira murumuna we witwa Burabyo. Rugiramahe anyarwa atyo, kuva ubwo bamuhamya ubudabagizi kugeza n'ubu. Umuntu yidabagiza bakavuga bati: "Ni ay'amahe." Amaze kunyagwa bigabanwe na Burabyo, arakena ahinduka umutindi. Rubanda bamubona bakumirwa, bibuka ko yanze kumvira barumuna be bamuhanaga. Bihera ubwo babona umudabagizi w'umupfumu bisi bakavuga ngo: "Yemwe mutima muhanano ntiwuzura igituza." Bihera ubwo babona umudabagizi w'umupfumu bisi bakavuga ngo: "Yemwe mutima muhanano ntiwuzura igituza akuwa Rugiramahe rwa Rujugira wanwanwe inka ibirego." Bihera ubwo babona umudabagizi w'umupfumu bisi bakavuga ngo: "Yemwe umutima muhanano ntiwuzura igituza akuwa Rugiramahe rwa Rujugira wanwanywe nk'ibirego." Ni aha dusoreje insigamigani yacu y'uyu munsi. Njye nari Esther Niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV, ndabashimiye.